itariki ni 9 ukwezi kwitwa ugushyingo harabura iminsi mikeya ngo umwaka wa 2020 urangire ni umwaka washaririye ku banyarwanda benshi ni umwaka washaririye isi kubera ikibazo cya coronavirus COVID-19 yashyize abantu by'umwihariko abanyarwanda bamaze amezi abiri mu nzu kubera COVID-19. Mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka hari inkuru yavuzwe cyane hano imbere mu gihugu mu Rwanda y'abakobwa bafashe mugenzi wabo bapfa ibijyanye n'umugabo uba mu bihugu by'Abarabu. Uwo mugabo rero amakuru hirya no hino mu marido mu bikari bakavuga ko umukobwa witwa Sabrine yaba yarapapuye umugabo w'uwitwa Namiro Zayina. Ariko kandi icyaha barezwe mu rukiko ubwo baburanishirizwaga mu ruhame mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ariko urwo rubanza rukabera muri sare ya Kimisagara cyangwa se mu nzu mberabyombi y'urubyiruko rwa Kimisagara baregwaga cyangwa se barezwe n'ubushinjacyaha icyaha cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi. Ni urubanza rwashakuje ni urubanza abaturage bitotombeye bari barakariye cyane abo bakobwa bagera kuri 5 n'umusore umwe witwa Kamanzi Kiza. Nuko urubanza ruraba icyo gihe umucamanza yahanishije igihano cy'igifungo cy'imyaka 25 buri umwe umwe n'ihazabu ya miliyoni 4 ariko kandi anategeka ko amatelefone yabo yafatiriwe agera kuri 5 azatezwa cyamunara ayo mafaranga agashyirwa mu isanduku ya leta. Abakobwa nyuma yo gutabwa muri yombi mu kwezi kwa gatatu u Rwanda rwinjiye muri lockdown barafungwa cyangwa se bajya muri gereza nkuru ya Kigali izwi nka mageragere 16 z'ukwakira bajuririye muri runo rukiko mureba n'urukiko rukuru aho bavugaga ko icyaha bakwiye gukurikiranwa n'ubushinjacyaha byibura ari icyaha cyo gukubita no gukomeretsa bidakabije. Ubushinjacyaha bwo bwavuze ko kwinyito y'icyaha yahindutse ariko nabwo bavuga ko ari ugukubita no gukomeretsa ariko byavuyemo kumugara cyangwa se uwo bakubise bakamukomeretsa yarababaye. Uyu munsi ku itariki ya 9 Ugushyingo saa 10 nibwo inteko y'abacamanza 3 yinjiye mu cyumba cy'urukiko saa 10 ivuga uko igaruka ku myanzuro y'icyemezo bari bagiye gusoma. Igikomeye bavuze cyane ku myirondoro y'abaregwa ariko kandi umucamanza yanavuze ko aba bakobwa baregwa uriya mukobwa witwa Santrine bamukubise bikomeye akaba nta kintu uyu munsi akimarira ko ariko nubwo bamukubise uyu munsi akaba nta kintu akibasha kwimarira ko inyito y'icyaha yahindutse ko uyu munsi ubushinjacyaha bwabareze icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ariko byamuviriyemo kubabara bikomeye ku buryo nta kintu akimarira. Mu cyemezo cy'umucamanza avuze ko ahanishije buri umwe imyaka 15 ariko kandi anategeka ko bagomba kumuha ibihumbi 500 bagomba gutanga ihazabu ya miliyoni 3 ziyongera kuri za zindi enye zari zatanzwe mu rukiko rwisumbuye hanyuma basonerwa amagarama y'urubanza kuko bafunze. Ariko kandi ntabwo twavuga ngo urubanza rurapfundikiwe hasigaye urukiko rumwe. Niba umucamanza azemeza ko iki gihano cy'imyaka 15 bayigumaho cyangwa se niba azabagira abere ku byaha byose baregwa mwavuga ngo urwo rukiko ni uruhe? Urwo rukiko ni urukiko rw'ubujurire. Urukiko rw'ubujurire bwo tuzakurikirana uru rubanza tuzajya mu karere ka Gasabo kukimuhurura niruba rugihari kubera yuko mu minsi mike urukiko n'ubushinjacyaha bukuru burimukira mu nyubako nshya hariya hari Minisiteri y'Ubutabera hari ubushinjacyaha bukuru ndetse hari n'urukiko rw'ubujurire bizimukira mu yindi nyubako nk'uko uru rukiko rwahoze gukimuhurura nabo bazimuka bagende muri urwo rukiko bazaba bimukiyemo. Aho bazimukira hose tuzabakurikira tubasangeye. Reka tuvuge ngo pole sana abahamwe cyangwa se abahanishijwe icyo gihano cy'igifungo cy'imyaka 15 reka tubabwire ngo pole nta kundi byagenda isi niko imeze isi ntisakaye. Uyu munsi uko ari 6 bavuga ko ibyo bakoze babikoreshejwe n'umujinya ko nta rwango bari bamufitiye ibyo babivugaga baburana bakiburana bavuga ko aho umushinjacyaha yabogaga ko bari bagambiriye kumwica akavuga ko batari kumwica nta mpamvu n'imwe bagombaga kwica uriya mukobwa
witwa Santrine wapapuye umugabo Zaina w'umwarabu ati kuko yadushaka kumwica twari batanu yaba turi kumwe n'umugabo ariko ntabwo twamwishe twicyo twakoze itwara mukosoye ibindi mu magambo bati uwo twakubise tukababaza tukamwogosha umusatsi turabisaba imbabazi abanyarwanda n'abazakurikira n'abazumva iby'uru rubanza turabasaba imbabazi kuko twakoze ibidakorwa ariko kandi ibyo byose ntabwo bikuraho icyaha nta nubwo biviyora itegeko cyakora ibi byaha bakoze reka ntabwo turi abanyamategeko cyane ariko dukurikiranira imanza z'ubutabera hano mu Rwanda hafi ni icyaha gihabwa imbabazi ni icyaha kigira liberation cyangwa se ushobora gufunga imyaka runaka ukarekurwa by'agateganyo iki cyaha iyo witwaye neza muri gereza ushobora kurekurwa by'agateganyo ariko ntabwo warekurwa by'agateganyo ukiri mu nkiko nanone bisaba ngo ubanze wemere ko waharwe ubanze wemere ko wakatuye imyaka 15 hanyuma ukarindira ko igihe kimwe itangazo ry'umukuru w'igihugu rizaza ririho izina ryawe reka tubwire imiryango y'aba bantu bafunze bihangane twihanganishe mukamana Santrine kuko umucamanza yavuze ko yagize ubumuga mu by'ukuri ko yakubiswa akabaza ariko bikamuviramo no kubabara bikomeye turamwihanganishije umuryango we turawihanganishije nawe nta kundi byagenda twe tubereyeho kuvuga amakuru ntabwo turi ubugenzacyaha nta nubwo turi ubushinjacyaha yewe umunyamakuru nta nubwo ari n'urukiko gusa tuvuga ibyavugiwe mu rukiko nta ruhande na rumwe tuba tubogamuyeho ibi tubivuga mu nyungu rusange nkuko mubireba mu cyumba cy'urukiko uyu munsi hari bamwe mu miryango n'inshuti baje kumva isomwa ry'uru rubanza ntabwo tuzi niba abari mu rukiko ari abari ku ruhande rw'uwakubiswe ari we mukamana cyangwa se ari abari ku ruhande rwa Zaina icyakora nyuma yo gusoma icyemezo cy'urukiko bamwe mu bari mu rukiko bacitse umugongo abamama ubona bikije imitima abandi ubona bifashe mu kukanarwa abandi ubona bifashe mu nda batunguwe n'icyemezo cy'umucamanza bumvaga ko ubwo inyito y'urukiko yahindutse byibura umucamanza abahanisha cyangwa se abahanisha afatiye ku cyaha cyo gukubita no gukomeretsa siko byagenze bafatiye ku cyaha cy'ubushinjacyaha cyo gukubita no gukomeretsa bikomeye byaviriyemo mukamana ubumuga niyo mpamvu bahawe imyaka 15 mushobora kwibaza muti kubera iki abakubise mukamana bahawe imyaka myinshi nuko icyaha cyo gukubita no gukomeretsa nubwo havuyeho inyito y'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi umucamanza yavuze ko icyo cyaha cyaviriyemo mukamana ubumuga ariko kandi tunabibutse ko bakuriho imyaka 10 nubwo waba umunsi umwe nubwo yaba amasaha uyagabanyirijwe uba byibura ugenda wika gatoya kubihana reka tunizere ko nibajurira bakajuririra igihe iriya myaka 15 nayo ishobora kugabanuka cyangwa se ikagumaho cyakora iyo ugeze muri ruriya rukiko iyo batakugabanyirije bakugumisha ku gihano wahawe n'urukiko rukuru abaregwa bafite iminsi 30 yo kujuririra iki cyemezo cy'umucamanza mu rukiko rw'ubujurire njyewe nitwa Jean Paul nkundi neza kuri kamera ni ku bwayo Adrien gahunda z'umuseke TV zo zirakomeza tubera hano kubera mwebwe hano mubona ni ku rukiko rukuru nkuko tubivuga kenshi turashimira inzego z'ubutabera z'u Rwanda ziba zemereye ikinyamakuru cyacu gufatira amashusho hano mu busabe tuba twakoze mu buryo buzwi bugenwa n'itegeko tukemererwa bashatse bavuga ngo hoya ntabwo dushaka ko uru rubanza murukurikirana bravo ku nkiko z'u Rwanda bravo kuri Chief Justice Minister Businge w'ubutabera uko mworohereza itangazamakuru muri rusange n'umuseke urimo tubiha agaciro kandi turabashimira umunsi ku wundi gahunda zacu zirakomeza Imana ibarinde mwese